gukora cyo kwakira ibisabwa umukandida uwifuza kuba umukandida ku mwanya wa perezida tukaba turi busome ibisabwa bagenda babiduha hanyuma tukabasobanurira ibikurikira icya mbere ni ibaruwa itanga kandidati umwirondoro amafoto abiri magufi y'amabara fotokopi y'ikarita ndangamuntu icyemezo cy'amavuko inyandiko y'umukandida yemeza ko nta bundi bwenegihugu afite cyangwa igaragaza ko yaretse ubundi bwenegihugu yari afite icyemezo kigaragaza ko umuntu yakatiwe cyangwa atakatiwe n'inkiko kitarengeje amezi atandatu ikimenyetso kimuranga gishyirwa ku rupapuro rw'itora ilisiti y'abantu nibura 600 bashyigikiye kandidatire icyemezo cy'uko yagaragaje umutungo we igihe umukandida ari mu bagomba kumenyekanisha icyemezo cy'uko yagaragaje inyandiko y'ukuri icyemezo cyerekana ko umukandida yaretse ubundi bwenegihugu turebera kuri ya ngingo ya mbere bigomba gukurikirana icyemezo cya muganga gitanzwe n'umuganga wemewe icyemezo cy'ubwenegihugu nyarwanda bw'imana igikorwa dukurikije turimo gukora ubu ngubu nk'uko twabibamenyesheje turakira lisiti yaba abandi nibura 600 ariko zitazasuzumwa nyuma icyo tureba ni umubare gusa kuko nabisabye umuvandimwe wanjye kare twabiganiriyeho izi wifotora
ibyango bwa by'umukandida kandi tuzi ko muri profession. Nakoze bwana Hakizimana Thomas Habimana Thomas twagira ngo tubagezeho inyandiko igaragaza ibyangombwa mwadushyikirije mwaduhaye hanyuma murashyiraho umukono kuri kopi ebyiri natwe dushyireho umukono bityo musigarane kopi igaragaza ibyo mwadusigiye. Nakoze nkagira ngo tubamenyeshe ko igikorwa twakoraga cyo kwakira ibisabwa n'amategeko umukandida wifuza ku wifuza kuba umukandida ku mwanya wa Perezida wa Repubulika Bwana Habimana Thomas tugiye kumuha kopi
y'ibyo twakiriye. Thomas turagira ngo utwibwiranye natubwire Thomas uwo ari we. Yeah. Murakoze cyane amazina yanjye nitwa Imana Thomas nkuko bigarutseho ndi umugabo ndubatse mfite umuryango ndi umurezi nkaba ndi umuyobozi w'ikigo cy'ishuri cya Hope Technical Secondary School riherereye mu karere ka Rubavu mu murenge wa Gisenyi usanzwe mbere yuko mba umuyobozi w'ikigo cy'ishuri nabaye umurezi imyaka 10 uyu munsi rero nkaba naje mu gikorwa cyo gutanga kimwe nk'undi mwenegihugu wese wujuje ibisabwa gutanga ibyangombwa bijyanye no gutanga kandidatire ku mwanya w'umukuru w'igihugu. Icyabiteye nta kindi ni n'uwo ndiwe. N'uwo ndiwe ni ukuvuga ndi umwe mu babyiruse nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi, ndeba ukuntu igihugu cyiyubaka, ndeba ukuntu inzego zitandukanye, sekiteri zitandukanye zitera imbere. Ntekereza ko mu myaka 30 ishize ntabwo twagiraga media house ingana gutya, ariko ubu reba uko bimeze. Kimwe rero n'izindi nzego zitandukanye, nanjye career politique and career na developse mu buto bwanjye, nkura numva ko umunsi umwe igihe nk'iki mu myaka 35 isabwa n'amategeko ninyuzuza nzaza gutanga kandidatire kugira ntange umusanzu mu kubaka igihugu cyanjye, ntange umusanzu mu gusigasira ibyagezweho mu iterambere ry'igihugu cyanjye. Urugendo rwanjye rwa politiki n'ubuzima bwa buri munsi, kubera ko ntabwo yobora ikigo cy'ishuri utari umunyapolitiki. Rero ubuzima bwanjye bwa buri munsi mba nk'umunyapolitiki ukunda igihugu cye kandi wifuza kubona igihugu cye gikomeza gutera imbere. Icyizere ufite ukurikije abo muhanganye cyane cyane ko harimo n'umukuru w'igihugu kingana giturakishingira ku icyizere mfite ni ukuba nshobora kudepoza kandidatire umuntu wangize uwo ndiwe akiri mu bakandida uyu munsi. Ni iby'agaciro rero kugira ngo nanjye mpruve ko imbaraga ubushake guverinoma y'umwe bw'abanyarwanda yashyizemo kugira ngo igihugu cyacu gitere imbere uyu ni umwe mu musaruro. Icyo rero ni icyizere gikomeye cyane ko mpagaze hano uyu munsi nyuma y'imyaka 30 y'amahano igihugu cyacu cyanyuzemo. Ntekereza ko ibyo ubwabyo ni icyizere. Ku bijyanye n'uko umwanya wahataniye n'undi ujyanye n'abadepite bigiye mu bakandida n'undi bigiye mu gucika tekereza mu bakandida bigiye mu badepite umwanya mukuru w'igihugu. Ya buriya ntekereza ko buri wese agira option, kandi kuri njye option yanjye nabonaga ko umwanya nkwiye ku applyingaho ni umwanya w'umukuru w'igihugu, kubera ko ni intebe iri significatif, ni intebe ihindura ibintu mu buryo ubwo ari bwo bwose iyo ugiriwe icyizere n'abaturage, kabone n'ubwo utagirirwa icyo cyizere. Ariko njye ndacyari muto, ndacyafite ibyiringiro ko no mu bindi bihe bizaza byibuze ntangiye gutya byaba ari step nziza kandi ishobora kumfasha kugera ku nzozi. Ngiye gushaka ibyangombwa rwari rukuye ku 30 se wagiye kigishya uzaniye abanyarwanda ku buryo bakwitegaho mu Rwanda. Ya igishya ubuzima bwanjye ndi umurezi. Maze imyaka irenga 13 mba muri sekiteri y'uburezi, mbana n'urubyiruko, mbana n'abana umunsi ku wundi. Ni ukuvuga igishya nta kindi ni ugukomeza kurema isura cyangwa se ishusho y'igihugu, ariko bihereye ku benegihugu hasi. Nk'umuntu ubana nabo rero umunsi ku wundi, nk'umuntu ubaho mu buzima nk'ubwo umunsi ku wundi, ni byiza cyane kuba hari byinshi ushobora guhindura. Ndamusengera icyizere n'abaturarwanda. Urugendo rwo gushaka ibyangombwa nta kigeze kingora, kubera ko byanze bikunze igihugu cyacu cyateye imbere. Ushobora gukora muvoma amasaha 24/28, nta kigeze kingora. Nzanye imikono 617 ndumva, kandi ibyangombwa byinshi uretse amasinyatire, ibyangombwa byinshi hari serivisi zibitanga iyo nta miziro. Muri manifesto ni ibiki, ni ibihe bintu bitatu? Ntekereza uyu munsi naje gutanga ibyangombwa binyemerera kuba umukandida. Nindamuka ngize amahirwe nkemererwa, iki kibazo uzakibika, uzakimbaza, nzagusubiza. Sobanurire ku kirango cyawe kizajya ku rupapuro rw'itora mu gihe mwaramwemereye. Ikirango cyanjye kizajya ku rupapuro rw'itora ni intoki ebyiri zimeze gutya. Bivuze iki? Bivuze byinshi kuri njye. Bivuze ko hariho n'amagambo avuga ngo give peace a chance, ni ukuvuga tugerageze duhe amahoro amahirwe. Amahoro dufite dukomeze tuyahe amahirwe, kugira ngo turebe ko zimwe mu nzozi, yaba n'icyerekezo 50 igihugu cyacu gifite, zishobora kuba realize igihe twahaye amahoro amahirwe. Ariko ntabwo gihura nuko waba usanzwe uri umuhanzi. Ibi ntaho bihuriye n'ubuhanzi, kubera ko ubuhanzi ni sekiteri iri apart y'ubuzima bw'umuntu busanzwe bwa buri munsi. Ibi ni ibijyanye n'ubuzima bw'igihugu bwite muri rusange. Ubuhanzi buzakomeza. Umuhanzi apfa ari uko inganzo yapfuye. Iteka ryose igihe mbonye icya inspiration ariyo ishobora gufasha kugira umusanzu itanga kuri community nyarwanda muri rusange,
nakora text habimana urona ukureba uko ugenda arona yuko uri kuri limite y'imyaka yasabwaga kugira ngo kandidatiko bakuri mutoya mu byo utekereza muri mu byo ushobora gukora niki utekereza ku rubyiruko wenda niyo kandidatire yawe twifuza ko wenda yazatambuka ariko itanatambutse niki wavuga cyakuri rubyiruko cyane bari mu kigero urubyiruko nubwo nibyo nsanzwe nkora nibyo mbamo nibwo buzima bwanjye bwa buri munsi ni ukubigisha kuko igihugu cyacu na source mineral cyangwa se ubukungu mu butaka buhambaye dufite ku buryo abenegihugu bose bashobora kwihaza ariko nituramuka twigisha abenegihugu bacu bakaba edike igihugu cyacu kizatera imbere ndetse nibyo twifuza kugeraho tuzabigeraho cyane ko iyo usubije amaso inyuma amateka y'igihugu cyacu birivugira ubwabyo ababohoye igihugu bakagishyira ku murongo bari bato batari gito natwe rero uyu munsi turi bato batari gito bashobora gufatira mu ngata abose bakoze ibikorwa by'indashyikirwa kugira ngo uyu munsi tubone igihugu cyacu gihagaze iyo umuntu akumvise yumva ko ushima aho igihugu kigeze n'abacyubatse uje guhangana nabo cyangwa n'ukwigaragaza muri politike sinzi impamvu dufite imyumvire yo kumva ko politike buri gihe ari uguhangana first of all twese turi abenegihugu kuba turi abenegihugu ibyo ubwabyo birahagije kugira ngo dusenyere umugozi umwe kuruta ko twabaho duhangana ntabwo rero nge nta muntu n'umwe ndi muri competition nawe nta muntu n'umwe ndimo guhangana nawe ahubwo nge ndimo ndakabye inzozi zanjye kubera ko mbayeho mu buzima nifuje kubamo mbayeho mfite umutekano ngenda amasaha 28 twigisha abana turera abana nta muntu baza ngo uri kwande so ninde so wanyu ninde umwana wese bakoherereje uramwedika ukamusora kandi hari byinshi bigaragara ntekereza rero nta competition ndimo ngenda umwene igihe gushima imana ahubwo ushaka gufata gufatira cyangwa se gutanga umusanzu kugira ngo ibyagezweho bikomeze bitazigera bisubira competition amatora ni competition ariko competition buryo uri kumbazamo cyangwa buryo ushaka kwitwaramo bimeze nka politique bananière zo mu myaka za 80 turi muri 2024 isi yarahindutse turi mu isi ikoresha technology ikorana n'ikorana bwanga muri rusange rero imyumvire iri bananière ikwiye kuvaho hakaza imyumvire ivuga ngo let's do it reka dukorere hamwe tureke igihugu cyatera imbere